Ibi bigeze ahantu hanyuranye hashyizwe ibikorwa by'inyungu rusange, yaba amashanyarazi, imihanda, amashuri n'ibindi. Ntushobora kubura gusanganirwa n'ibibazo by'abavuga ko batahawe ingurane ku mitungo yabo yangirikiye aho ibyo bikorwa byashyizwe. Ibi ni nako bimeze mu mudugudu wa Rebero, akagari ka Kizibere mu murenge wa Mbuye, ahari abaturage bavuga ko imyaka ibaye itandatu ibikorwa byabo byiganjemo iby'ubuhinzi byangijwe n'ikigo cy'ingufu n'amashanyarazi Rege, ubwo cyanyuzaga umuyoboro w'amashanyarazi mu gace kabo batuyemo. Nibyangijwe, bari batema urutoki, batema ishyamba, nta faranga twari twabona, twarirukanse nyine byaranze. Ntabwo nzi umubare neza, ariko muri magana atanu se, magana atandatu cyangwa arenga. Ikibazo dufite badutemeye amakawa n'intoki, urumva ko dufite ikibazo. Oya, nibyo babatemeye ikawa n'intoki? Niba barabu bose barabu b'umuriro baratemye. Banga gutema batemye mu imyaka itandatu babitemye, kandi batemye amakawa n'intoki ntibigere bagira ikintu batumariye. Wowe bari bakwemereye ingurane se? Bari batubwiye ko bazaduha amafaranga. Wowe nangahe wari wemerewe? Bari bemerewe ibihumbi ijana na mirongo itanu, kuko harimo n'intuzi n'icya giti kipoto. Aba baturage bavuga ko bagiye basiragira kenshi ku biro bya Rega ishami rya Ruhango. Icyo bahurizaho nk'icyita rusange ni ugusaba iki kigo ko cyabishyura ingurane zabo bakikenura. Umugabo yagiyeyo cyane iminsi myinshi, bakamubwira ngo azaza, nuko birangira byanze. Nyine ni ubukene, utegereza uvuga uti ntegereza amafaranga warangiza ntuyabone, uvuga uti nyatezeho imibereho. Baratubwira ngo ntibatsize ngo zaza tugutegereze tugahepfo buri mwaka buri gihe cyose. None imyaka ibaye itandatu. Nibamatuweza bakatwishyura bakaduha n'amata y'inka. Jire Bigirimana, umuyobozi w'ikigo cy'ingufu n'amashanyarazi Rege ishami rya Ruhango, aravuga ko Rege itambura ngo akenshi abatinda guhabwa ingurane n'ababa baragize ibibazo muri dosiye zabo baba bagikosoza, ari naho ahera asaba guhuzwa n'abo batishyuwe kugira ngo bamenye uko byabagendekeye. Urakoze. Birashoboka ko wenda baba batarishyuwe, ariko hakaba hari n'abishyuwe, kubera ko ibintu bya expropriation rimwe na rimwe ubwo usanga abantu batinze kwishyura kubera impamvu zitandukanye. Hari ababa batuje faro zabo neza, hari abo usanga wenda nk'ubutaka butababaruye bagasanga bibaruje, wenda nk'umwana yibarujeho mu gitondo bakazana icyangombwa kibaruye ku mubyeyi we, ugasanga agatanga habuze wakwishyurwa nyinyi mu by'ukuri, cyangwa se dosiye zipendega kuri izo mpamvu. Icyo adufasha rero waduha kontakite z'abo bantu. Dufite timu ishinzwe expropriation ikabasura ikareba impamvu dosiye zabo zapendinze, deni nabo bagafashwa bakishyura, kuko turishyura rwose abantu benshi bagiye bishyurwa. Mu gihe hari abaturage bagitaka ko bamaze igihe batarahabwa amafaranga y'ingurane y'ahashyizwe ibikorwa by'inyungu rusange, ikigo cy'igihugu gishinzwe imiturire Rwanda Housing Authority gisobanura ko ikibazo cy'ibyangombwa by'ubutaka kiri mu bitinza kwishyura abaturage. Gusa ngo abatishyuye nyuma y'amezi ane babaruriwe bahabwa inyungu ya 5% y'ingurane bagombwaga. Nibyangijwe, bari batema urutoki, batema ishyamba, nta faranga twari twabona, twarirukanse nyine byaranze. Ntabwo nzi umubare neza, ariko muri magana atanu se, magana atandatu cyangwa arenga. Ikibazo dufite badutemeye amakawa n'intoki, urumva ko dufite ikibazo. Oya, nibyo babatemeye ikawa n'intoki? Niba barabu bose barabu b'umuriro baratemye, banga gutema batemye mu ibihumbi ijana na gatanu, imyaka itandatu babitemye, kandi batemye amakawa n'intoki ntibigere bagira ikintu batumariye. Wowe bari bakwemereye ingurane se? Bari batubwiye ko bazaduha amafaranga. Wowe nangahe wari wemerewe? Bari bemerewe ibihumbi ijana na mirongo itanu, kuko harimo n'intuzi n'icya giti kipoto. Aba baturage bavuga ko bagiye basiragira kenshi ku biro bya Rega ishami rya Ruhango. Icyo bahurizaho nk'icyita rusange ni ugusaba iki kigo ko cyabishyura ingurane zabo bakikenura. Umugabo yagiyeyo cyane iminsi myinshi, bakamubwira ngo azaza, nuko birangira byanze. Nyine ni ubukene, utegereza uvuga uti ntegereza amafaranga warangiza ntuyabone, uvuga uti nyatezeho imibereho. Baratubwira ngo ntibatsize ngo zaza tugutegereze tugahepfo buri mwaka buri gihe cyose. None imyaka ibaye itandatu. Nibamatuweza bakatwishyura bakaduha n'amata y'inka. Jire Bigirimana, umuyobozi w'ikigo cy'ingufu n'amashanyarazi Rege ishami rya Ruhango, aravuga ko Rege itambura ngo akenshi abatinda guhabwa ingurane n'ababa baragize ibibazo muri dosiye zabo baba bagikosoza,
ari naho ahera asaba guhuzwa n'abo batishyuwe kugira ngo bamenye uko byabagendekeye. Urakoze. Birashoboka ko wenda baba batarishyuwe ariko akaba n'abishyuwe, kubera ko ibintu bya expropriation rimwe na rimwe ubwo usanga abantu batinze kwishyura ku mpamvu zitandukanye. Hari aba batuje faro zabo neza, hari abo usanga wenda nk'ubutaka butabaruye bagasanga bibaruje, wenda nk'umwana yibarujeho mu gitondo bakazana icyangombwa kibaruye ku mubyeyi we, ugasanga hagati aho ngaho habuze wakwishyurwa mu by'ukuri cyangwa se dosiye zipendeka kuri izo mpamvu. Icyo wadufasha rero, waduha kontakite z'abo bantu. Dufite timu ishinzwe expropriation ikabasura ikareba impamvu dosiye zabo zapendinze, deni nabo bagafashwa bakishyura, kuko turishyura rwose abantu benshi bagiye bishyurwa. Mu gihe hari abaturage bagitaka ko bamaze igihe batarahabwa amafaranga y'ingurane y'ahashyizwe ibikorwa by'inyungu rusange, ikigo cy'igihugu gishinzwe imiturire Rwanda Housing Authority gisobanura ko ikibazo cy'ibyangombwa by'ubutaka kiri mu bitinza kwishyura abaturage. Gusanga batishyuye nyuma y'amezi ane babaruriwe bahabwa inyungu ya 5% y'ingurane bagombwaga. Nibyangirijwe bari badutubate mu rutoki, batema ishyamba, nta faranga twari twabona. Twari rukanze nyine byaranze. Ntabwo nzi umubare neza ariko muri 500. 500 se? 500 cyangwa arenga. Badutemeye amakawa n'intoki. Urumva ko dufite ikibazo. Oya, ni nde wabatemeye ikawa n'intoki? Ni b'Abarabu, bose b'Abarabu b'umuriro. Baratemye, barangije gutema. Babitemye mu 2025. Imyaka itandatu babitemye. Kandi baratemye amakawa n'intoki. Ntibigire bagira ikintu batumariye. Wowe bari bakwemereye ingurane se? Bari batubwiye ko bazaduha amafaranga. Wowe nangaye wari wemerewe? Bari bemerewe 150,000 kuko harimo n'intuza. Ni kiriya giti kipoto. Aba baturage bavuga ko bagiye basiragira kenshi ku biro bya Rega ishami rya Ruhango, icyo bahurizaho nk'icyita rusange ni ugusaba iki kigo ko cyabishyura ingurane zabo bakikenura. Umugabo yagiyeyo cyane iminsi myinshi, bakamubwira ngo azaza, nuko birangira byanze. Nye ni ubukene, gutegereza uvuga uti ntegereza amafaranga warangiza ntuyabone, uvuga uti nyatezeho imibereho. Baratubwira ngo ngo ntibatsize ngo zaza tugutegereze tugahepfo buri mwaka buri gihe cyose. None imyaka ibaye itandatu. Nibamwatubaza bakatwishyura bakaduha n'amata ya nibura. Jire Bigirimana, umuyobozi w'ikigo cy'ingufu n'amashanyarazi REG ishami rya Ruhango, aravuga ko REG itambura ngo akenshi abatinda guhabwa ingurane n'ababa baragize ibibazo muri dosiye zabo baba bagikosoza, ari naho ahera asaba guhuzwa n'abo batishyuwe kugira ngo bamenye uko byabagendekeye. Urakoze. Birashoboka ko wenda baba batarishyuwe ariko akaba n'abishyuwe, kubera ko ibintu bya expropriation rimwe na rimwe ubwo usanga abantu batinze kwishyura ku mpamvu zitandukanye. Hari aba batuje faro zabo neza, hari abo usanga wenda nk'ubutaka butabaruye bagasanga bibaruje, wenda nk'umwana yibarujeho mu gitondo bakazana icyangombwa kibaruye ku mubyeyi we, ugasanga hagati aho ngaho habuze wakwishyurwa mu by'ukuri cyangwa se dosiye zipendeka kuri izo mpamvu. Icyo wadufasha rero, waduha kontakite z'abo bantu. Dufite timu ishinzwe expropriation ikabasura ikareba impamvu dosiye zabo zapendinze, deni nabo bagafashwa bakishyura, kuko turishyura rwose abantu benshi bagiye bishyurwa. Mu gihe hari abaturage bagitaka ko bamaze igihe batarahabwa amafaranga y'ingurane y'ahashyizwe ibikorwa by'inyungu rusange, ikigo cy'igihugu gishinzwe imiturire Rwanda Housing Authority gisobanura ko ikibazo cy'ibyangombwa by'ubutaka kiri mu bitinza kwishyura abaturage. Gusanga batishyuye nyuma y'amezi ane babaruriwe bahabwa inyungu ya 5% y'ingurane bagombwaga. Nibyangirijwe bari badutubate mu rutoki, batema ishyamba, nta faranga twari twabona. Twari rukanze nyine byaranze. Ntabwo nzi umubare neza ariko muri 500. 500 se? 500 cyangwa arenga. Badutemeye amakawa n'intoki. Urumva ko dufite ikibazo. Oya, ni nde wabatemeye ikawa n'intoki? Ni b'Abarabu, bose b'Abarabu b'umuriro. Baratemye, barangije gutema. Babitemye mu 2025. Imyaka itandatu babitemye. Kandi baratemye amakawa n'intoki. Ntibigire bagira ikintu batumariye. Wowe bari bakwemereye ingurane se? Bari batubwiye ko bazaduha amafaranga. Wowe nangaye wari wemerewe?
Aba baturage bavuga ko bagiye basiragira kenshi ku biro bya Rega ishami rya Ruhango, icyo bahurizaho nk'icyita rusange ni ugusaba iki kigo ko cyabishyura ingurane zabo bakikenura. Umugabo yagiyeyo cyane iminsi myinshi, bakamubwira ngo azaza nuko birangira byanze. Nye ni ubukene, gutegereza uvuga uti ntegereza amafaranga warangiza ntuyabone. Jire Bigirimana, umuyobozi w'ikigo cy'ingufu n'amashanyarazi Rege ishami rya Ruhango, aravuga ko Rege itambura ngo akenshi abatinda guhabwa ingurane n'ababa baragize ibibazo muri dosiye zabo baba bagikosoza, ari naho ahera asaba guhuzwa n'abo batishyuwe kugira ngo bamenye uko byabagendekeye. Birashoboka ko wenda baba batarishyuwe ariko akaba n'abishyuwe, kubera ko ibintu bya expropriation rimwe na rimwe ubwo usanga abantu batinze kwishyura ku mpamvu zitandukanye. Hari aba batuje faro zabo neza, hari abo usanga wenda nk'ubutaka butabaruye bagasanga bibaruje, wenda nk'umwana yibarujeho mu gitondo bakazana icyangombwa kibaruye ku mubyeyi we, ugasanga agataho ngahabuze wakwishyurwa nyinyi mu by'ukuri cyangwa se dosiye zipendeka kuri izo mpamvu. Icyo adufasha rero waduha kontakite z'abo bantu, dufite timu ishinzwe expropriation ikabasura ikareba impamvu dosiye zabo zapendinze, then nabo bagafashwa bakishyura kuko turishyura rwose abantu benshi bagiye bishyurwa. Mu gihe hari abaturage bagitaka ko bamaze igihe batarahabwa amafaranga y'ingurane yahashyizwe ibikorwa by'inyungu rusange, ikigo cy'igihugu gishinzwe imiturire Rwanda Housing Authority gisobanura ko ikibazo cy'ibyangombwa by'ubutaka kiri mu bitinza kwishyura abaturage. Gusanga batishyuwe nyuma y'amezi ane babaruriwe bahabwa inyungu ya 5% y'ingurane bagombwaga. Nibyangirijwe bari badutubate mu rutoki, batema ishyamba, nta faranga twari twabona. Twari rukanze nyine byaranze. Ntabwo nzi umubare neza ariko muri magana atanu se cyangwa arenga. Ikibazo dufite badutemeye amakawa n'intoki, urumva ko dufite ikibazo. Oya, nibyo babatemeye ikawa n'intoki? Ni b'Abarabu bawose b'umuriro baratemye, barangije gutema babitemye mu myaka itandatu babitemye, kandi batemye amakawa n'intoki. Ntibigire bagira ikintu batumariye. Wowe bari bakwemerera ingurane se? Bari batubwiye ko bazaza amafaranga. Wowe nangaye wari wemerewe? Bari wemerewe 50,000 kuko harimo n'intuzi. Ni cya giti kipoto. Aba baturage bavuga ko bagiye basiragira kenshi ku biro bya Rega ishami rya Ruhango, icyo bahurizaho nk'icyita rusange ni ugusaba iki kigo ko cyabishyura ingurane zabo bakikenura. Umugabo yagiyeyo cyane iminsi myinshi, bakamubwira ngo azaza nuko birangira byanze. Nye ni ubukene, gutegereza uvuga uti ntegereza amafaranga warangiza ntuyabone, uvuga uti nyatezeho imibereho. Baratubwira ngo zaza tugutegeye twahepfo buri mwaka buri gihe cyose. None imyaka ibaye itandatu. Jire Bigirimana, umuyobozi w'ikigo cy'ingufu n'amashanyarazi Rege ishami rya Ruhango, aravuga ko Rege itambura ngo akenshi abatinda guhabwa ingurane n'ababa baragize ibibazo muri dosiye zabo baba bagikosoza, ari naho ahera asaba guhuzwa n'abo batishyuwe kugira ngo bamenye uko byabagendekeye. Urakoze. Birashoboka ko wenda baba batarishyuwe ariko akaba n'abishyuwe, kubera ko ibintu bya expropriation rimwe na rimwe ubwo usanga abantu batinze kwishyura ku mpamvu zitandukanye. Hari aba batuje faro zabo neza, hari abo usanga wenda nk'ubutaka butabaruye bagasanga bibaruje, wenda nk'umwana yibarujeho mu gitondo bakazana icyangombwa kibaruye ku mubyeyi we, ugasanga agataho ngahabuze wakwishyurwa nyinyi mu by'ukuri cyangwa se dosiye zipendeka kuri izo mpamvu. Icyo adufasha rero waduha kontakite z'abo bantu, dufite timu ishinzwe expropriation ikabasura ikareba impamvu dosiye zabo zapendinze, then nabo bagafashwa bakishyura kuko turishyura rwose abantu benshi bagiye bishyurwa.
Mu gihe hari abaturage bagitaka ko bamaze igihe batarahabwa amafaranga y'ingurane yahashyizwe ibikorwa by'inyungu rusange, ikigo cy'igihugu gishinzwe imiturire Rwanda Housing Authority gisobanura ko ikibazo cy'ibyangombwa by'ubutaka kiri mu bitinza kwishyura abaturage. Gusanga batishyuye nyuma y'amezi ane babaruriwe bahabwa inyungu ya 5% y'ingurane bagombwaga. Nibyangirijwe bari badutubate mu rutoki, batema ishyamba, nta faranga twari twabona. Twari rukanze nyine byaranze. Ntabwo nzi umubare neza ariko muri 500. 500 se? 600 cyangwa arenga. Dufite, badutemeye amakawa n'intoki. Urumva ko dufite ikibazo. Oya, nibyo babatemeye ikawa n'intoki. Niba barabu, bawusaba umurimo. Baratemye. Banga gutema bafite mu musirina ko mu kuri leta n'akatanda cyangwa izina gitatu yabitene kandi batinye amakawa intoki bigira bagira ikintu batumari wowe bari bakwemera ingurane se bari batubwe ko bazaza amafaranga wowe nangaye wari wemerewe bari ni 150 kuko harimo n'intuzi ni kya giti kipoto. Aba baturage bavuga ko bagiye basiragira kenshi ku biro bya Rega ishami rya Ruhango, icyo bahurizaho nk'icyita rusange ni ugusaba iki kigo ko cyabishyura ingurane zabo bakikenura. Umugabo yagiyeyo cyane iminsi myinshi bakamubwira ngo azaza azaza, nuko birangira byanze. Nyine ni ubukene, nye ni ubukene. Utegereza uvuga uti ntegereza amafaranga warangiza ntuyabone. Baratumwe ngo ngo ni byose ngo zazazaza tugutegeye twahe buri mwaka buri gihe cyose. None imyaka ibaye itandatu. Niba tuweza bakatwishyura bakaduha n'amata y'inka. Jire Bigirimana, umuyobozi w'ikigo cy'ingufu n'amashanyarazi Rega ishami rya Ruhango, aravuga ko Rega itambura ngo akenshi abatinda guhabwa ingurane n'ababa baragize ibibazo muri dosiye zabo baba bagikosoza, ari naho ahera asaba guhuzwa n'abo batishyuwe kugira ngo bamenye uko byabagendekeye. Urakoze. Birashoboka ko wenda baba batarishyuwe ariko hakaba n'abishyuwe, kubera ko ibintu bya expropriation rimwe na rimwe ubwo usanga abantu batinze kwishyura kubera impamvu zitandukanye. Hari aba batuje fayo zabo neza, hari abo usanga wenda nk'ubutaka butabaruye bagasanga bibaruje, wenda nk'umwana yibarujeho mu gitondo bakazana icyangombwa kibaruye ku mubyeyi we, ugasanga hagati aho ngaho habuze wakwishyurwa mu by'ukuri cyangwa se dosiye zipendeka kuri izo mpamvu. Icyo wadufasha rero, waduha kontakite z'abo bantu. Dufite timu ishinzwe expropriation ikabasura ikareba impamvu dosiye zabo zapendinze, then nabo bagafashwa bakishyura kuko turishyura rwose abantu benshi bagiye bishyurwa. Mu gihe hari abaturage bagitaka ko bamaze igihe batarahabwa amafaranga y'ingurane yahashyizwe ibikorwa by'inyungu rusange, ikigo cy'igihugu gishinzwe imiturire Rwanda Housing Authority gisobanura ko ikibazo cy'ibyangombwa by'ubutaka kiri mu bitinza kwishyura abaturage. Gusanga batishyuye nyuma y'amezi ane babaruriwe bahabwa inyungu ya 5% y'ingurane bagombwaga. Tungandame Munezero Pierre, Yongwe TV mu karere ka Ruhango.